Benshi muri twe tukiri abana twifuzaga kuzaba abapilote. Bisa nkaho ubupilote ari bumwe mu myuga yubashywe kandi ikundwa n'abatari bake hano ku isi, ku buryo wumvishe ko umuntu runaka ari umupilote hari ikindi cyiciro uhita umushyiramo. Kuba umupilote rero nanone bizana n'inshingano nyinshi uwahawe iri zina agomba kubahiriza. Muri iyi video tugiye kugaruka kuri bimwe mu bintu bitangaje utigeze umenya ku bapilote, haba igihe bari mu ndege batwaye cyangwa hanze yayo. Ariko mbere yuko dukomeza, kora like na subscribe kugira ngo n'izindi video nziza nk'iyi zijye zikugeraho byoroshye. Abapilote ntibemerewe kurya ibiryo bihuye nabo bari kumwe, kubera ko akenshi indege itwarwa n'umupilote urenze umwe. Ntibyemewe ko abapilote bombi barya ibiryo bihuye, kandi nanone ntibemerewe kurya ibiryo bihuye n'ibyo abagenzi batwaye. Iri tegeko risa nk'iritangaje ryashyizweho kugira ngo ririnde abapilote bombi kuba barya ibiryo bihumanye bose bikabagirira nabi, ugasanga bishyize mu kaga abagenzi batwaye. Bitwara byibuze amasaha 2 kugira ngo abapilote bategure urugendo. Umupilote aba ari umuntu w'ingenzi cyane mu rugendo rw'indege, ari nayo mpamvu agomba byibuza kumara amasaha 2 yitegura neza urugendo. Akenshi abapilote iyo bageze ku kibuga cy'indege barabanza bakagenzura imizigo yabo mu buryo bwo kubahiriza umutekano, hanyuma bagatanga n'ibizamini by'ubuzima. Akenshi bapimwa umuvuduko w'amaraso ndetse n'uko umutima uri gutera. Iyo umupilote arwaye cyangwa yumva atameze neza, buri gihe haba hari undi wa reserve ushobora guhita amusimbura byihuse. Abapilote bavuga icyongereza cyihariye kizwi nka aviation English. Communication ni ikintu cy'ingenzi cyane muri transport yo gutwara abantu n'ibintu mu kirere, cyane ko haba hari indege zirenga ibihumbi ziba ziri mu kirere igihe kimwe. Kugira ngo rero birinde impanuka, buri ndege igomba kumenya umurongo iri kugenderamo, kandi kugira ngo babimenye bisaba ko bahererekanya ubutumwa n'abari ku butaka. Iyi akaba ariyo mpamvu buri mupilote wese batitaye aho aturuka agomba kuba avuga icyongereza, kandi akaba abasha kuvuga kandi yumva neza iki cyongereza cyihariye kizwi nka aviation English. Dufashe urugero, ijambo yes muri aviation English rihinduka affirm, naho ijambo no rigahinduka negative. Abapilote bashobora gusinzira n'igihe batwaye indege. Nk'uko benshi babitekereza, abapilote ntabwo igihe cyose batwaye indege ariko baba bakanuye, kuko bagera igihe nabo bagasinzira. Ikigo cya European Aviation Agency cyashyizeho amabwiriza ko abapilote bagomba kuruhuka bihagije n'igihe bari gutwara indege. Ibi bibafasha kudatwarwa n'ibitotsi igihe batwaye indege, cyane cyane iyo urugendo ruri bumara amasaha menshi. Abapilote ntibemerewe kubwira abagenzi batwaye icyo ari cyo cyose. Abapilote baba bafite amabwiriza yo kutabwira abagenzi icyo ari cyo cyose, ahubwo bakababwira icyo bakeneye kumva muri ako kanya. Dufashe nk'urugero, umupilote ntabwo yabwira abagenzi ko bageze mu gice atabasha kubona neza imbere ye, ahubwo wenda azababwira ko hari igicu kiri kumukingiriza ariko ko ntacyo gitwaye. Ibi bifasha gutuma abagenzi baguma mu mutuzo, ku buryo batateza umutekano muke mu ndege, ugasanga biteye ibindi bibazo. Aha umupilote abwira abagenzi ko ikibazo gikomeye, mu gihe nawe abona ko nta yandi mahitamo ahari. Abapilote bakora imyitozo ikomeye yo kurwanya stress. Stress ni kimwe mu bintu bishobora guca intege umuntu, ndetse ishobora no kukubuza gukora akazi kawe neza uko bikwiye. Ibi rero abapilote barabyitoza cyane, ku buryo niyo baba bari muri situation zibatera stress babasha gutuza bakuzuza inshingano zabo neza kandi bitonze. Abapilote ntibemerewe kurya amafi yo mu nyanja azwi nka shellfish. Ubu bwoko bw'amafi buzwiho kugira uburozi bwinshi bushobora gutuma umuntu arwara. Abapilote rero babuzwa kurya ubu bwoko bw'amafi mbere cyangwa igihe bari mu rugendo, kugira ngo bataba bahura n'uburwayi igihe bari mu ndege, ugasanga biteje akaga gakomeye ku bagenzi. Umupilote ntabwo yihitiramo uwo bari butwarane indege. Akenshi indege itwarwa n'abapilote barenze umwe, ariko nta mupilote n'umwe ufite ububasha bwo kwihitiramo uwo bari butwarane indege. Ndetse akenshi abapilote bagiye gutwara indege imwe baba bataziranye, ariko nanone iyo hari uwo umupilote adashaka gutwarana nawe indege, afite ubushobozi bwo kuba yatanga ikirego bakaba bamuhindura. Abapilote ntabwo batwara indege igihe cyose iri mu kirere. Nk'uko bigenda ku modoka, umupilote ntabwo igihe cyose aba ari kuri vola atwaye indege, kuko indege zifite tekinoloji ihambaye ya autopilot ituma indege ibasha kwitwara mu gihe iri mu kirere. Ariko nanone umupilote aba ari hafi aho agenzura uko situation imeze mu ndege.
Abapilote bavugurura ibyangombwa byabo byibuza buri mezi 8. Si nko ku modoka aho baguha perimi cyangwa icyangombwa cyo gutwara imodoka ukakimarana imyaka n'imyaniko. Abapilote bo basabwa kuvugurura ibyangombwa byabo byibuza buri mezi 8 bitewe n'ubwoko bw'indege batwara. Bivuze ko byibuza buri mezi 8 umupilote aba afite ibyangombwa bishyashya bivuguruye. Ushobora kuba umupilote niyo waba urwaye amaso. Ushobora kuba warigeze wibaza niba umuntu ashobora kuba yaba umupilote niyo yaba arwaye amaso. Igisubizo ni yego. Ushobora kuba umupilote niyo waba urwaye amaso. Niba igihe wambaye rinete ushobora kubona neza. Ariko nanone bisaba kuba watsinze ibindi bizamini by'ubuzima nk'umuvuduko w'amaraso n'ibindi. Ubuzima bw'abapilote bugenzurwa buri mwaka. Cyane cyane ku bapilote batwara indege z'ubucuruzi basabwa kuba bafite icyangombwa cyerekana ko ubuzima bwabo buhagaze neza, kizwi nka Class 1 Medical Certificate, kugira ngo bamenye neza niba koko umupilote afite imbaraga zo kuba yatwara. Iki cyangombwa kugira ngo ukibone ukorerwa teste byibuza y'amasaha 4, bagenzura uko amaso yawe areba, uko umutima wawe utera ndetse n'uko ibihaha byawe bikora. Abapilote basabwa guhabwa iki cyangombwa kivuguruye byibuza buri mwaka kugeza bagize imyaka 60. Ese abapilote bahembwa amafaranga angahe? Biragoye cyane kuvuga umushahara wa nyawo abapilote binjiza buri mwaka, bitewe n'impamvu nyinshi zirimo ibigo bakorera ndetse na experience bo ubwabo bafite. Ariko ushyize ku mpuzandengo, abapilote binjiza byibuze ibihumbi 120 by'amadolari ku mwaka. Ni ukuvuga agera kuri miliyoni 120 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi bivuze ko hari abahembwa munsi yayo ndetse hari n'abahembwa arenze ayo. Ariko nanone kugira ngo ubone ubumenyi bwo kuba waba umupilote bigusaba byibuze amafaranga y'u Rwanda arenga miliyoni 100 niba nta yindi nkunga cyangwa buruse wahawe. Ngayo nguko ngibyo ibintu bitangaje ku bapilote benshi mutari muzi. Ese wowe ni iki kigutunguye cyane? Cyandika hasi muri comment. Ntibibagirwe kandi gukanda like na subscribe kugira ngo ujye ubona n'izindi video zacu byoroshye. Ushobora kandi gutanga igitekerezo mu gihe wifuza ko hari icyo twavugaho muri video itaha. Amahoro.